twagiye kwasuza ni cyiza ariyo estate aturi turi hano muri na Nyagasambu Gasabo na Rwamagana kuri neza no kuri rusororo ariko inzu ikaba iri muri Rwamagana hano hafi na sasiyo ya sase Nyagasambu aturi twagiye kureba inzu y'ibyumba bine salle salle manger Ese waba ukeneye kwamamaza baza muri cyiza Rio Estate hano kandi tubafitiye Shamiru Standard Solution aho dukora amasuku tukoza amazu tugatunganya ubusitani dufite imiti yica imperi imibu ibinyenzi ndetse n'ibindi bitandukanye Cyiza Rio Estate ku bufatanye na Gatera Offshore TV niho dushobora kukwamamariza honyine ibyo wifuza byose kandi ukahabonera imitungo wifuzaga wari warayobewe aho wayishakira tugane tukwamamarize kuri Cyiza Rio Estate cyangwa se kuri Gatera Offshore TV ubundi tugufashe kubona ibyo wari warabuze wifuzaga kumenya bijyanye n'imitungo igurishwa ikodeshwa n'ibindi byinshi bitandukanye Cyiza Rio Estate niyo yonyine mu Rwanda no ku isi yose yagufasha muri izo serivisi